Hari abantu bifuje kumenya uko kunyazwa bikora, n'abandi bifuje kumenya uko kunyazwa bimera. Icyo kiganiro nicyo tuje kuganiraho. Nizere ko muri tayari kwiga kandi mugafata, kuko birashimisha iyo umuntu atanze isomo, abarihaye bakarifata neza. Kunyazwa ni umuco ukorwa n'Abanyarwanda cyangwa se n'abandi bashaka kuwigana, ariko ni umuco w'umwimerere w'Abanyarwanda. Umunyarwanda ni we uzi kunyaza aho bakwiriye kunyaza hanyaho. Kunyaza ni igikorwa umuntu akora akojeje igitsina cy'umugabo ahantu bita kuri rugongo. Rugongo iba imbere mu gitsina, n'inyuma hakaba akandi kantu kitwa agashyimbo ariko gafatiyeho imishino. Ni ukuvuga ngo aho hantu iyo uhakojeje, byanze bikunda amavangingo araza. Mwongeye kwirirwa, inshuti z'ikiganiro Imenye Nawe. Nk'uko bisanzwe, murasuhuzwa na Karine. Twari dukumburanye iminsi myinshi. Tuje gukemura, gusubiza ibibazo by'abantu bagiye batwandikira. Hari abantu bifuje kumenya uko kunyazwa bikora, n'abandi bifuje kumenya uko kunyazwa bimera. Icyo kiganiro nicyo tuje kuganiraho. Nizere ko muri tayari kwiga kandi mugafata, kuko birashimisha iyo umuntu atanze isomo, abarihaye bakarifata neza. Kunyazwa ni umuco ukorwa n'Abanyarwanda cyangwa se n'abandi bashaka kuwigana, ariko ni umuco w'umwimerere w'Abanyarwanda. Umunyarwanda, ariko twaje kuvumbura ko hari n'abandi bantu batazi icyo gikorwa kandi bifuza kukimenya. Dusanga hari n'abandi bamama batari bakorerwa icyo gikorwa kandi bifuza nabo kugikorerwa. Uyu munsi rero nje gufasha umugabo kumwereka ahantu ashobora gukoza, ubundi umugore amavangingo akaza, umugabo akaryoherwa n'umugore nawe akaruhuka, kubera ko kiriya gikorwa iyo kitakozwe habayeho imibonano mpuzabitsina, umugore asigara aremerewe mu kiziba cy'inda. Kandi burya ngo umugore utanyazwa ahorana umushiha. Rero mu rwego rwo kugira twirinde iyo mishiha, abagabo rwose mukwiriye kumenya aho mukwiriye kujya mukoza, ubundi umugore akaruhuka, nawe ukaryoherwa. Twagiye rero. Kunyaza ni igikorwa umuntu akora akojeje igitsina cy'umugabo ahantu bita kuri rugongo. Rugongo iba imbere mu gitsina, n'inyuma hakaba akandi kantu kitwa agashyimbo ariko gafatiyeho imishino. Ni ukuvuga ngo aho hantu iyo uhakojeje, byanze bikunda amavangingo araza. Rero ngo icyo gikorwa cyakorwa gute? Ni ukuvuga, dusipoze ko iki ngiki ari igitsina cy'umugore, ni sinzi niba muri kukireba. Tubisipoze ko iki ngiki ari cyo. Ni ukuvuga ngo mo imbere ushyizemo urutoki ahagana hejuru niho rugongo iba. Ni ukuvuga ngo ushyizeho n'igitsina cy'umugabo ugakozayo, urabyumva. Iyo umugore yashyutswe, rugongo iba yakomeye, ukoraho ukumva ni akantu k'akanyama kameze nk'akabuye ukuntu. Iyo ugakozeho rero ukagacokoza, byanze bikunze amavangingo araza. Bana, bya bindi by'Abanyarwanda bamenyereye ngo kunyaza ni uguhondaguraho, ngo ni ugukubitaho, oya. Biriya rwose ubikora bitewe n'ibyishimo ahubwo by'uko ya mavangingo yagize ute, yasohotse, ukahakubita nyine kugira ngo umugore yumve akiyumva neza. Ariko ubundi kunyaza neza ni ukuba wamenye ibanga ry'ahantu rugongo y'umugore wawe itereye. Iyo uhakojeje, byanga bikunda, ukahakoza usa nk'uhinginga, ukahakoza usa nk'uhakaresa, atari ukuhatsindagira cyane, uhakoze uhakura buhoro buhoro, usa nk'uhacokoza cyangwa nk'uhagaza, byanga bikunda y'amazi cyangwa ya mavangingo mwifuza muraza kuyabona. Hari uburyo bwinshi bwo kunyaza. Ushobora kunyazisha umugore urutoki, ushobora kumunyazisha igitsina cyawe, ushobora kumunyaza uhazunguza igitsina cy'umugabo, atari ukuhakubita cyane, kuko hari ahantu haroroha, hari ahantu haba akanyama koroshye, iyo uhakubise harababara, ugasanga uburyo umugore yumvaga bihindutse uburibwe, y'amazi akibana. Ariko iyo uhakojeje uhinginga buhoro buhoro, amazi byanga bikunda bigira gute? Araza. Ni ukuvuga ngo rero banza umenye ibanga. Ese koko urugongo y'umugore wanjye nyikoraho? Niba utayikoragaho, tangira uyikoreho. Uze gukoresha test, ushyireho urutoki, ubanze uyumva ahantu iri, noneho ujye uhakoza umutwe w'igitsina cyawe. Ni ukuvuga ngo igitsina cy'umugabo nicyo kinyaza, ntabwo hanyaza imboro yose muri rusange, ahubwo hanyaza umutwe wayo. Ni ukuvuga ngo iyo uwufashe ukawukoresha neza, byanga bikunda amazi cyangwa amavangingo twifuza araza. Hari n'ubundi buryo ushobora kunyazamo umugore utarinze kugeza kuri rugongo ngo ariho ujya kugira aho honyine, ahubwo ugasa nk'uyimuha, uyimwima, uyinjiza, wongera uyisohora buhoro buhoro, ariko ukabikora inshuro nyinshi kandi usa nk'uwihuta. Bituma uburyaryate buza, umugore akananirwa kwifata, y'amavangingo akagira gute? Akaza. Ni ukuvuga ngo rero wowe mugabo utari wanyaza umugore wawe, gerageza rwose uhindure, ugerageze ushake ukuntu uri bunyaze umugore wawe, ubanze umutegure neza bihagije, kubera ko utamuteguye n'ububobere ntiwabubona. Ariko niba wamuteguye, ya mavangingo byange bikunde iri joro agomba kugira gute? Amavangingo agomba kuboneka, kubera ko twamaze kumenya aho umuntu ashobora gukoza. Nuzamura urutoki, urahita usa nk'uruhina gutyo urwerekeza ruguru, ni ukuvuga ngo urahita wumva ahantu urugongo utereye. Ntuzajya uninjizamo igitsina, ujye usa nk'ukigondo gikoze ruguru, umutwe wayo niwo wonyine ufite akazi. Ni ukuvuga ngo waba ufite imboro ngufi, waba ufite indende, waba ufite ikinifu, byanga byakunda umugore wawe ugomba kumunyaza kandi bikagira gute? Bikemera. Kuko niyo yaba itari kugera kuri rugongo, ugakoresha iyo système yindi yo kuyinjiza wongera uyisohora, uyinjiza wongera uyisohora, byanga byakunda amavangingo araza. Ni ukuvuga ngo uko waba umeze kose ushobora kunyaza umugore wawe. Nawe mugore rero, wikumva ko umugabo ariwe ufite uruhare muri icyo gikorwa wenyine. Gerageza wiyoroshye, ubanze wisettinge mu mutwe icyo gikorwa murimo, kuko ibintu byose ni mu mutwe. Nutishyiramo ko icyo gikorwa kiri bugende neza, urumva hari ibintu byinshi uri bube wafunze bitari butume amavangingo arekuka. Ibanze wirekure, wisettingemo ko icyo gikorwa ari cyo cyonyine ugiye gukora, ugitekerezeho, ubanze wumve uburyohe bw'umugabo wawe, ujye umufasha, umubwira ati: "Chéri, ahangaha hakoze," cyangwa se "aho ngaho ntabwo ariho," cyangwa se yizamure cyangwa yimanure. Ugire uruhare mu gikorwa murimo, umuganirize, umubwire ati: "Aho ngaho urambabaje," cyangwa se "aho ngaho hagumishe," kugira ngo aze kumenya koko niba ibintu ari gukora uwo bari kubikorana yanezerewe koko. Byose biva mu kunezerwa. Kuvuga rero ari umugore afite uruhare mu kugira ngo y'amavangingo aze, n'urundi ruhare runini ruri ku mugabo. Ariko nawe mugore, iyoroshye, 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 kugira ngo umugabo wawe amenye ko ahantu akwiriye gukoza. Niba akojeje kuri urugongo ntiwumve neza, mubwira ati: "Basi sunika buhoro, wongera uyisubiza inyuma ya mavangingo kugira dukunde tuze kuyabona." Nizere ko rero amasomo yose mbahereza mugomba kuyakora nk'uko nabibabwiye. Wagira ikibazo ukatwandikira muri comment, cyangwa se ukandika kuri nimero uri bubone aho ngaho hepfo, tukaza kugufasha. Ariko nta mugore n'umwe utanyazwa ngo byemere, kandi nta n'umugabo n'umwe utabasha kunyaza bitamusabye imbaraga, bitamusabye kuzunguza kwa kuboko bazunguza cyane, wenda ukaza kuruha, umugore yarageze ku gihe cyo kugira ngo y'amavangingo yarekure ukabucitse intege. Ushobora gukoresha izo système ebyiri, ugakoresha urutoki cyangwa umutwe w'igitsina, kandi y'amavangingo akaza kuboneka. Hari ikindi kintu abagabo mujya mwibeshya, mugashaka gukoza urutoki mu gitsina cy'umugore kandi mubizi neza yuko icyo igitsina ari akanyama koroshye, ugasanga ujyanyeyo inzara. Ntabwo byemewe. Banza uce inzara zawe ubundi. Na mbere y'igikorwa ujye ubanza ukaraba intoki kugira ngo utajyanaho imyanda, ugasanga uteye umugore wawe infection, ugasanga hajemo ubundi burwayi buzatuma utanabasha kurongora ubutaha. Ni ukuvuga ngo banza urebe se intoki zanjye zirasa neza? Ese intoki zanjye ahari se zaba ari nini, ugasanga zibangamiye umugore? Ibyo byose ubanza ubyiteho. Kandi ikindi iteka mpora mbibabwira, ni ibintu byose bibanza kunyura mu biganiro. Ubanza unaganiriza umugore wawe, kuko ushobora gusanga umugore wawe atakemera ko n'urwo rutoki urumushyiramo, ugasanga ruramubangamiye. Ubanza umuganirize, nusanga rumubangamiye, wakoresha système nyinshi kugira ngo wowe unezerwe kandi uzaze ugere kuri cya gikorwa cyo kuzana amavangingo. Ushobora gukoresha igitsina cyawe, ukaza kuvangiramo urutoki umugore wawe atabizi. Washyiramo rimwe urutoki, ugasohora, ugashyiramo igitsina cyawe ku buryo atari busobanukirwe, kuko n'ubundi urwo rutoki nirwo ruba, intoki zawe nizo ziba zifashe cya gitsina cyawe. Ni ukuvuga ngo rero nunabikora atabizi, kuko azi ko atabikunda, ntabwo ari busobanukirwe niba ari urutoki cyangwa ari igitsina, kandi uraza kugera ku ngingo. Ariko niba umugore wawe yakubwiye ati narwo nta kibazo, banza urusukure, ukuremo imyanda, uce inzara, ku buryo noneho uza kugira gute? Uza kubasha kugera ku Ku buryo utari bumujombe urutoki cyangwa se ngo umukomeretse, kuko hari ahantu hakomeretse kuhavura byagorana. Ikindi, hari abagabo rwose mushaka kunyazanya n'imbaraga, ukagira ngo ahari muri kurwana cyangwa muri gukina karate. Oya, ibintu byose ni buhoro buhoro, ibintu byose ni ukuganira. Hari n'ujya avuga ngo ni ukumera nk'umuntu usiga irangi. Usize irangi urabagura, hazamo imikoro. Ni ukuvuga ngo usiga buhoro kandi witonze. Nawe rero iga kunyaza umugore wawe buhoro, muganira, umubaza ati: "Chéri, uri kuyumva? Chéri, urabyumva gute se? Waryohewe? Ahangaha mpakoze, mpagumishe, mpareke?" Umuganirize, bizajya bituma n'umugore wawe ahambuka mu mutwe, ntagire izindi ntekerezo, yiyoroshye mu bwonko, ubundi koko y'amavangingo yakumeneho. Kandi birashoboka, birashoboka cyane. Hari n'igihe umugore yakumva umugabo byamunaniye, akamufasha, kuko igikorwa ni icy'abantu babiri, no gufashanya bigize gute? Biremewe. Umugore rero ati: "Nafasha umugabo wanjye gute?" Birasaba ko umugabo ari buryame agaramye, wowe ukayicaraho, noneho ukajya uzamuka wongera umanuka, ariko buhoro, nawe wiyoroshya, utabigira intambara. Amaboko yawe wayashyize inyuma, watandukanyije amaguru, usa nk'umwicayeho, utamwubarayeho, ubundi ukajya uzamuka wongera umanuka, upimanya neza n'uko umutwe w'igitsina cy'umugabo uri gukora kuri rugongo. Byanze bikunze ya mavangingo azajya aza buhoro buhoro amanuka ku gitsina cy'umugabo, wongera uzamuka, wongera umanuka, amavangingo aze kugeza ku rwego ashaka. Igihe rero umugore yicaye gutya ari kubikora, umugabo ashobora kumufasha amukorakora ku moko kugira ngo ubushake butaza kugabanuka cyangwa ngo busubire inyuma, cyangwa se akamukora ku mukondo, cyangwa akakoza urutoki hejuru kuri rugongo iyi ngiyi tubona inyuma nyine, akajya ahabyiringira, bana kuhanusha cyangwa kuhakubita, akahabyiringira. Uko abyiringira, amavangingo aza ari menshi. Ni ukuvuga ngo hari ikintu utasobanukiwe neza, ndahari kugira nzabasobanurire, ndahari kugira ngo nzabafashe. Kandi hari n'ikindi kintu utazi mu bintu byerekeranye n'imibonano cyangwa imyororokere y'umubiri wawe uko igomba gukurikirana, cyangwa impinduka, cyangwa se waba ufite ikibazo cyo kuba ufite imboro ntoya utazi kuyirongoza, cyangwa inini wenda ibangamira uwo mubikorana, watwandikira tukagufasha. Nicyo tubereye ahangaha, turi inshuti zanyu. Kandi iyo umuntu ari inshuti n'undi, amubitsa amabanga. Kuvuga ngo rero ibanga ryawe rikubangamiye mu rugo rwawe, wemerewe kuritubwira kugira tugufashe, turushaho no kugufasha kubaka urugo rwawe. Murakoze.